Ibiro nakwikorera ndakujana. Njye nakubwiye ngo mfite fiancée. Imana yambaye induzi isezerano. Njye mfite fiancée. Ayiwe, dore mbonye umugabo nimugabanye ishari. Haleluya, dore mbonye umugabo nimugabanye ishari. Jya kunuka sheru. Imana ishobora byose, ndakwinginze, mba umugabo, mba umugabo, ndamukeneye, mba umugabo. Nagiye mu butayu byaranze, nagiye za Kanyarira na za na za Mana, ndabirambiwe, na za Gorogota, izo zose ni imisozi nagiye njaho byaranze. Ariko noneho ndeba urahirengeye, Mana ishobora byose. Nazamutse mu giti kugira ngo nzi iruhande rwawe, hafi yawe, ndebana amaso y'imbabazi, umva umugabo ndamukeneye, ni ukuri, ku buryo nageze imyaka. Uzi ko mama yajya akambwira ngo mwana wanjye uri umunyamahirwe, nkabipinga. Genda mubyeyi, warambwiraga ibintu by'ukuri pe. Umukobwa muzima mwiza nk'uriya, mwiza mwiza w'ikizubazuba, aremeye tayari, muteye injuga, ndamwemeje, tugiye kubana tudasezeranye. Yego rwose, nanjye buriya ikintu gitumye mbana nawe tudasezeranye ni ukugira ngo mbanze nige imico yiwe, nsanga imico yiwe ntayishimiye, mwirukana ahita ataha. Nta mpamvu yo kubana. Kandi abagore iteka n'iteka iyo mwabanye musezeranye, uramuzana akajya agusuzugura, agusuzugura kubera ngo mwavanze ngo imitungo. Ariko uriya sha tuzajya mu murenge ari uko namaze kumenya imico yiwe. Gasita yamaze kwemera yuko ngewe tujya gusezerana. Ibindi byose ubu ngubu sha ninjye munyamahirwe, naho wundi abandi barabeshya. Ndibuka ukuntu kari agahungu kandi kamuteretaga ngo ni Matini, kamutereta kamubwira ngo bagiye ngo gusezerana, kombe karamubeshyaga. Ariko njyewe ndamubwiye ati tubane tudasezeranye. 40 nda mugabo koko Mana, ko uri kubireba abo twavukiye rimwe bose bafite n'abuzukuru buzukuruje koko Mana, nanjye wangirira ubuntu ukamba umugabo, ukamba umugabo koko wa Mana we, ndabigusabye wizeye kuri Imana itanga umugabo, amen. Tugomba gusezerana njye nawe ari uko twabanye n'izi mico yiwe. Kano kantu ntabwo sinzi ukuntu kano kantu kanjemo. Ikintu cya mbere ubundi dore ngomba kuzabanza nkamurya amaturo, noneho kuriya ukuntu angana nzajya mwinjira fresh n'imbere. Mana yanjye, warakoze. Ubundi ubwenge wampaye ni ikintu cyiza cyane kubera ko Meze neza. Meze neza cyane. Musanze suri kwivugira. Nari ndi gusenga, ndi gusengera kubana kwanjye nawe. Ahubwo se buriya ibintu Imana yambwiraga wabyumvishe? Oya, Ngwino. njye mbona uri Ngwino kwivugisha. wicare hano chérie, nawe ujye wicare hano ushaka kunywa. Nari ndi kubisengera ko Mana umeze neza. Meze neza. No, yes, Amakuru? Ni meza cyane. None uri mwiza, none njye mbura n'ukuntu noneho muratekereza ukuntu tugiye kubana, asanga ni njye munyamahirwe urenze abandi bose. Shashe nawe urakabya. Ngenda akabya Mana yanjye, ndetse ntabwo uri mwiza, ntabwo ujya wireba. Amen. Uyu munsi ngombe mbona umugabo, uyu munsi ndagogerera muri iki giti ndamutahana. Ibintu byo guhora nza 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 ndahiraho, nuriya koko yananira, reka reka, uyu we ntabwo yananira kumutetebekana, ndamutetebekana, ndamuterura, ndamujana. Fata agafone wirebe. Ariko chérie, subiza amirwe mu isaha. Si ukuntu byagenze se? Nijoro nabibwiye mu rugo, bari banyishe. Bari banyishe, bambwiye ngo batwereye abantu benshi, ngo ntabwo byakunda. Ngo tujye basi mu murenge, dukoreshe akarori kari aho ngaho, ariko ubu njye nawe tube dufitanye isezerano. Ubuse nabyizera gute ko udashobora kumpinduka? Ako nawe rero uba ugiye kungora, uba ugiye kuko mbona uri mwiza. Kuki iyo ugiye gutekereza, wowe uratekereza ugatonekara? Umva ukuntu bimeze nawe. Se utangiye kumbwira uhora nabi. uhindagurika. Nese ibyo nibyo Uhora byatuma umbwira nabi? Ase nkubwiye Niba njye nabi nawe gute? dukundana, urumva dusezeranye, hari ikibazo kirimo? Ariko gukundana Kereka niba uhindagura uko. Ariko kubera ko uzi ko nkukunda, niyo mpamvu uri gushaka urwitwazo. Urwitwazo Kuko uzi rw'iki? ko nta kintu ntakora ku bwawe. Mu Oya. rugo babyanze, kandi famille ni iya mbere. Nshaka Nese kubana nawe kugira ngo bance mu tudasezeranye. muryango, njye usebye ababyeyi? Wapi chéri, nawe nyumva, ni ukuri, nyumva pe. Oya, ntabwo njya nkunda umuntu uhindagurika gutya. Oya, Wowe uri oya. ikirere. Reka tubyumvikane, nawe ugende ubitekerezeho, urambwira igisubizo. Basi njye mu rugo babyara. Sibyo, ngiye kwanza bino bintu byo gusezerana maze no kubihaga, ugasanga gitifu wo mu karere ka Ngoma ukuntu asezeranyije abantu no kuwi Rusizi abasezeranyije. Twe tugiye kwiremera formule yacu. Noneho twebwe twandike ukuntu tugiye kubana, tubyandike ku rupapuro, dushyire gitifu abisinyeho. Naramuka byanze, nzamenya ko adupinze. Ahubwo se chéri, reka nkubaze, hari ikintu utari gutekerezaho? Ibintu by'ivangamutungo byo urabivugaho iki? Ngo? Ivangamutungo. Ivangamutungo ry'iki? Ivangamutungo. Nese twabana gute utazi ibyanjye nanjye? Oya. Oya si iki? Ah, Oya. Hari Oya chéri, nawe reka ujya ureka, kuko nta nzi ko ugira amahane bigeze aho Ako ngaho. singira amahane Mwese gute? uri kuvuga ku bintu by'imitungo, nibyo bintu bikurakaje Oya, bigeze aho ngaho? sindakaje. Ah, chéri, basi reka nkubwire, niba ari ikibazo ufite kiwanyu, basi uzababwiye ko tuvanze amabenga n'amatayi. Mvuge ngo? Ubivuge nyine. None se urumva nibakubaza wazaba ari kubabwira birahagije? Nta nubwo ari impamvu yo kugira batwinjire bamenye ibyacu twese. Ibyo Kuko rero ni njye tugomba nawe tugiye kubyandika. kubana. Tugomba kubyandika ku rupapuro, tukabishyira gitifu akabisinyaho. Atabisinyaho, nkamenya ko adupinze. Ufata ibintu. Nyine n'ubwumvikane tuzabikora. Ntabwo unkunda. Ndagukunda. None niba unkunda, ni gute twumvikana ikintu ukifata ukagenda ukajya kubwira iwanyu mukabihindura? None Njye se ubundi nabizi. nari buzaze kubana nawe mu rugo batabizi? Wanabibahisha, ukabihisha niba tugiye kubana. Oya, Kuki? ntabwo byakunda. Ako Chéri, nta bantu ntabwo basezerana nyuma. byakunda. Nta bantu Oya. basezerana nyuma. Ariko njyewe nagombaga kubibabwira, ntabwo nari ntorotse. Umva nkubwire. Nese Sibyo? ntabwo wiyizeye basi kugira mu rugo bakumenye? Kumenya ntabwo mbyanze, ariko Kandi mbona byakurakaje. bamenye ntunze Ugomba umukobwa. kubaha umuryango, ibyo bashaka reka aba aribyo dukora. Ahubwo ukuntu bimeze, nari mfitanye gahunda na papa, urumva? Ariko kuba urangara nkaho ufitanye gahunda n'abandi bantu. Oya chéri, Ntukarare. niwe narindi kureba, ariko ntugafuhire n'umuyaga. Sawa, nari nifitaniye gahunda na papa, tuba dufitanye inama, yambwiye yuko agiye kumpa inzu yo kuzakurongoreramo. Si byo byiza? Nibyo byiza, ariko banza wumve mu ndatinda, ngiye kumureba, sibyo? Naje ndagutegereza hano uratinda. Igihe twe twumvikaniye ntabwo aricyo wagereye. Aho ubundi ujya ugira gahunda, kandi nitugiye twumvikana ikintu, nta mpamvu yo kugira ngo ukibwire iwanyu. Oya chéri, ni uko nkubwiye ibintu nawe ni ukagira Chéri, bikaku ntabwo njye ndakaye, ariko njye icyo kintu ntabwo Nyine nkishimiye. genda nibyo byiza, ahubwo uhita ubiganiriza na daddy wawe Sawa. akubwire, si Sawa, byo? ntaribi Babaye nyine, genda wishimye. Ntaribi. Ubwo se nishimye. Sha hajya mwaraganze ngo njye Tereza Nyiramacibiri ndago nzabona umugabo, niko mwaganze? Ndakubwiye ngo mbwira, mwaragamye ngo ndago nzabona umugabo. Ninde wabivuze se? Umva. Ntibabivuze ndimo. Mana we, ndagira ngo ngumenyeshe ko ugu munsi naganiriye n'Imana ikambwira ko ndarara ndongowe. Urongowe, ariko n'abandi batari njyewe. Oya, ni wowe urandongora ye. Kose Mana. Urandongora. Hakusi uyu mwaka none. Ewe we. Umva nkubwire. Ubwo rero mwaragiye mukora inama ngo ndago nzabona umugabo, mwirwa mwigambishwa ngo Tereza ndago yabona umugabo. Uyu Ndekura basi. uranjyana. Ndakujyana he? Uranjyana. Nkujyana he? Urandongora. Umva nkubwire, ngo witwa nde? Tereza Nyiramacibiri. Yego. Suzana. Tereza we, ngaho banza wumve nkwibwirire, sibyo? Mfite fiancé. Ibyo Mfite ndubi- fiancé. Ibyo ndubimbwire we. Mbona ugiye Umva kunywera. rero nkubwire wa mujinga we. Nyine banza unyumve. Umva nkubwire. Ndakura umupira nyine, twumvikane neza. Nanarara ngwishinguriye, ubu wabaye umugabo wanjye. Imana yari yanzezeranyije ko umugabo uranyura hano ari uwanjye. Tere, wambabara. Uri kubyumva? Tereza, niba witwa Tereza, ndekura. Njyana. Ndekura twumvikane. Uranjyana. Ndekura twumvikane. Uranjyana. Uko ufite ikibazo nanjye mfite Uranjyana. Ngaho nyine itonde, banza unyumve ukuntu bimeze, sibyo? Gamba. Mfite fiancé wanjye mwiza nkunda cyane. Erere. Umukobwa mwiza cyane Imana yantoranyirije, iranzanira, irambwira ati Njyewe ariko ndagura ubwiza bwanjye, mfite ikibuno cyiza, mfite amabere meza, mfite mu nda zero, ndaka beautiful. Amabere, Ndaka beautiful. Amabere. Ndaka beautiful. Buretse, aya mabere si meza kuruta ya chéri wanjye. Mbabarira, ndekura. Njyewe umva ukuntu bimeze, ndekura ngo atanaza agasanga njyewe umfasha gutya, akagira ngo ngiye kugufata ku ngo. Ndakubwiye ngo uranjyana. Kose none ase Ndakubwiye ngo uranjyana. Njyewe nta hantu mfite ho Ndakubwiye ngo kukujyana, uranjyana. nta hantu mfite ho kukujyana. Urandongora di, Imana yambwiye ko uranjyana. Imana yakubeshye, ku izina ry'Imana yakubeshye Ndaga pe. Imana ibeshaga. Wambabariye ukareka kuntera. Ndaga Imana ibeshaga. Ase ndekura, hanyuma ukuntu uri kumfata nk'abantu bakundana, ndekura. Uzi ko ibi bintu chéri wanjye ajya bimfata? Ese wandekuye? Ndakubwiye ngo gatahirweho. Wambure bigendera kuko. Ntabwo ndushibira, nakwikorera ndakujana. Njye nakubwiye ngo mfite fiancé. Imana yambaye induzi isezerano. Njye mfite fiancé. Ayiwe, dore mbonye umugabo, nimugabanye ishari. Haleluya, dore mbonye umugabo, nimugabanye ishari. Mbese umugabo Ayiwe, wabonye? dore mbonye umugabo, nimugabanye ishari. Utani mana we, bandi umugabanye ishari, niboneye umugabo. Vayo nyuzwa ahangaha, ndakubwiye ngo kwanza umubwire. Uzi ko iwanyu nabarwa mwese mugapfa mugashiraho. Ndakubwiye ngo hamagara uwo mugore wawe, umubwire ko ndagukimukeneye, urajana njyewe Tereza, mubwire ko utakimumenya. Ndaguko nyumva, gira bwangu. Mana we, gira ndakubwiye ngo utananjanye iwanyu nabaroga mugasara mwese. Ndakubwiye ngo umva, ushobora kumbera umugabo, ushobora kumbera umugabo. Ese ugiye Ushaka kumbera umugabo? Vuga yego. Ndakubwiye ngo urambera umugabo Njyewe ushaka cyangwa kumbera. kwasira ibuye. Oya, ndamukubera basi. Uramumbera? Ndamuba pe. Urabyemeye? Ndabyemeye. Iri buye ndirambike hasi. Rambika hasi, ndamuba. Wa muchéri wawe ngo yitwaga ngo iki? Wa wundi uri kugamba ngo ni fiancé wawe, Debora. Buretse ibyo kwiruka, nje Tereza nzi kwiruka, n'ingutiya nazikuramo ngakwirukangaho. Ndakubwira ngo gumaho. Ntabwo ngenda ariko Kaburetse, guma aho ngaho. Ariko uri kujera, guma aho ngaho ngwereke. Ndakubwiye ngo tu enda. Ugiye kumubura. Shyira mu izo nimero za cya gikorwa mukundanaga. Gira bwangu. Hanyuma sinzishyiremo, zikoresha icyo ushaka umurangiza ese. Ngo urangize. Ndazishyiramo, ndazishyiramo. Shyiramo bwangu bwangu cyangwa ngo urangize. Iri benete ndi kwasa mu mutwe kukajonjagurika, hita umwakura. Kabiri. Mwakura. Kirakorose. Aha, yagiyemo. Hamagara mwakure. Mbese mubwire ngo? Wowe fa yakwitabye, ndimubwire ngo ndago ngigukunda. Eh. Nda bivuze ngo iki? Vuga ngo ndago ngigukunda. Uretse nyine. Allo, allo, vuga cyane Ninde? Ni chéri wawe, ni wapo, ni wapo. Ndakubwira ngo mubwire ngo ndago ngigukunda. Ntabwo nyigukunda. Bwire vuba. Ntabwo nyigukunda. Mubwire ndi ngiye kurongora Tereza Nyiramacibiri Suzanne. Ngiye kurongora Tereza Nyiramacibiri Suzanne. Mubwire ndi unyibagirwe nk'uko wibagiwe ibere rya nyoko, ndago ngukundaga. Umva, unyibagirwe nk'uko wibagiwe ibere rya nyoko, ntabwo nyigukunda. Nakwica ngakwirega. Nakwica, nakwica. Mubwire nti nunanyegera nzakwica wamabyiwe. Nakuvuga ibyo mvuze. Nunanyegera ukanyegera nzakwica amabyiwe. Vuba vuba, mubwire ndi Vuba, wanjinzi vuba. we, wandaya we. Wanshinze wandaya we. Mubwire ngo ugashingwa mu biti birindwi we. Nta kintu wagashingwamo ibiti birindwi we. Sawa, zane, eh? Wamabyara ibindi mubwiye. Kupa nyine. Umva wanjege we, wumva wanjege, ugashingwa mu igiti we. Ndega amatwi mpanze ngo ubunurize ngo ukuriragaho ukunyo. Niba wari wizeye ngo uwa Bono azakubera umugabo, waribeshye di. Kunjya inyuma nibyo wari ushoboye. Umwibagiwe nguko wibagiwe ibere rya nyoko n'ikimenyimenyi. Uyu munsi turararana, rarari iwanjye. Ngo gwiki? Kavuga ideye, kavuge bombori. Pfu, ndagukubye Tereza, ndago nakubye bake. Tugende, tugende. Imbata yagiye kurahura yambaye bote, imbata yagiye kurahura yambaye bote, ikubita umunwa mu mbabura yumvira hiye, iyeyeye, iyeyeye, ndagaswi. Abantu biga ubu ngubu nibwo biga neza. Nk'aka kantu k'imbata sinari nkazi. Ya, ariko we, nibutse ko umwana wanjye yambwiye ko turaza gukorana inama y'ubukwe bwe. Ariko se yagiye hehe wa bo? En tout cas, vraiment. Ntaranyereka fiancé, ntaragira ate. Niko kumba kunyereka fiya. Ji imbere. Mwiriwe. Mwiriwe. Komera cyane. Mwana wawe unshakiye umugore se? Mbona uzanye agakecuru. Ndi wumva ko namusenze kubiha umugisha. Ariko muzenzagira ngo ngubaze ikintu kimwe. Njyewe Tereza mwambonye kuri ugu musozi, mubona ndi umuntu wapfumwe ku buryo ndazabona umugabo. Oya nzubiza ngo mwagiye inama muri iyi karitsiye yose no mu mudugudu no mu kagari ngo Tereza nda mugabo zamurongora. Ndagira ngo ngumenyeshe ko uyu muhungu wawe natandongora. Reka. Shwi. Oya. Uri kukwipiriza. Oya. Ndakwasa. Ndugira ngo naje nditwaje indwaro we. Wakati tujya muri Tereza iwanyu muri abashingwe mutera umwaku mwogaterwa mwabyimwe muje reka ntabwo byakunda. Ndabihakanye ntabwo nagushyingira. Tuwe arimo arambaza iki? Ntabwo nagushyingira ntibibaho. Ntabwo nasomeza amata maganga. Uri umukecuru warashaje. Ndakuwanjingira. Nagushyingira. Tagira ngo naje nditwaje indwaro we. Nahata ngwasaga gupasagura ngabana nawe wapfuye. Iyi zuba ryavuye ururimi ruracurama. Ndakubwiye ngo arandongora. Natandongora mbanga ndayipasagura. Njyewe gute mari imyaka 40 ndarabona umugabo. Mwayehe. Mfite amabuno meza, mfite amabere meza, mfite munda zero, mfite ukuboko kwiza, mfite ikirenge cyiza. Nambaraga neza ngikwiza ngo ndago yandongora. Nawe ngo umuhungu wawe ukiri muto natandongora, ndongogwe nawe wigisaza. Arandongora. Tere. Umva rero mwana wanjye nkubwire. Uzi ko ejo wari wambwiye ko uraza kunyereka fiyanse. Sibyo? Uyu munsi nari nkweteguye, nari ndi gusubira mu tuntu two tumanyeri. Nzi ko fiyanse yamuzanye ninje. Nari ndi kwiga icyongereza, nari nzi ko agiye gushyingira umuryango uzi icyongereza, nanatangiye kukiga ngo tujye tuvugana ngo how are you? Fine, thank you. Sibyo? None wowe funga umunwa muze. Nawe ufunze. Habwo mubwira ndongore vuba. Mumbe ndakubwiye ngo mbe umuhungu wawe tujana mbere umugabo. Uri kunyumva? Ndundere satani. Ndundunguze ndutume ngira karungu. Ndungamisha amagambo menshi. Ndago njaga kurondogora. Ndavuze ngo mubwira njane cyangwa yimbanganye pasagure. Mbo. Reka nkwereke. Nkuko byanditse mu gitabo cy'amategeko. Ndakubwiza ndago birimo. Ndagaritse kuja gusoma. Agakarago nakubwiye ngo umuhungu yanyemeye. Nawe mumbe. Yakwemeye. Yanyemeye. Waba wamwemeye. Ako papa nawe jya ubanza ubitekerezeho. Si wowe njye nkora amakosa ukambwira ngo ndi gukora amakosa ngo meze ngo mise mba nk'ubutuna bw'isiba. None se ubu ngubu urabona uyu nguyu ngiye namushaka. Ndagwanyemeye. Sinaba meze nk'umuntu uzanye ubutuna bw'isiha mu nzu. Gusa nuko mbona ari kubikora by'agahato. I don't want peace. I want problem always. Hey! I don't want peace. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. Ntabwo washize none. Are you playing? What type of playing is this? Oh, he tried it. Turashize none. Are you playing? What type of plane is this? I don't want peace. I want problems always. Are you mad or something? That bad guy. 820 820 820 820. Are you mad or something? Na me get tattoo. Are you mad or something? Yeah! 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 Turashize none. Are you playing? What type of plane is this? I don't want peace. I want problems always. Help now, I'm not only milk. He tried it. Turashize none. Are you playing? What type of plane is this? I don't want peace. I want problems always. Are you mad or something? You are a bad guy. 820 820 820 820. Mi ò ní sọ̀rọ̀ kankan. Are you mad or something? Na me get tattoo. Are you mad or something? Yeah! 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 Turashize none. May God not allow them make them. Are you playing? What type of plane is this? I don't want peace. I want problems always. Oh, he tried it. Turashize none. Are you playing? What type of plane is this? I don't want peace. I want problems always. Are you mad or something? You are a bad guy. 8-0 8-0 8-0 8-0. Mi ò ní sọ̀rọ̀ kankan. Are you mad or something? Na me get tattoo. Are you mad or something? Yes. Yeah! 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 Turashize none. May God not allow them make them. Are you playing? What type of plane is this? I don't want peace. I want problems always. He tried it. Turashize none. May God not allow them make them. Are you playing? What type of plane is this? I don't want peace. I want problems always. Are you mad or something? You are a bad guy. Ó tún ti zẹ́ o, ó tún ti zẹ́ o, ó tún ti zẹ́ o, ó tún ti zẹ́ o. Mi ò ní sọ̀rọ̀ kankan. Are you mad or something? Na me get Zazu. Are you mad or something? Yes. Yeah! Turashize noneho. Oh God, not allow them make them. Are you playing? What type of plane is this? I don't want peace. I want problems always.